Ya ni ikintu cyiza cyane rwose warakoze kubaza kuri marshmallow test. Ni ibintu abantu bakwiriye kumenya by'umwihariko mu nzu y'ibitabo. Marshmallow umbishe marshmallow ushobora no kuyoberwa ibyo ari byo. Ni ibintu bikundwa n'abana. Babikozwe mu isukari na gelatine. Inaha ntabwo bimenyerewe. Mu rwego rwo kugira ngo abantu bumve ibya marshmallow test. Muranyemerera aho gukoresha marshmallow wenda mbisimbuze ice cream. Nimvuga ice cream nibwo abantu barabasha kumva neza icyo ndi gushaka kuvuga. Ariko ubushakashatsi bukorwa bifashishije marshmallow test. No mushakashatsi wakoresheje ubwo buryo bwa marshmallow ariko mu kwisobanura ngewe ndi buze gukoresha ice cream. Mbere yuko ninjira wenda muri buno bushakashatsi ikintu cya mbere wabanza kumenya niba ukora ibyo 99% bakora uzabona umusaruro uhanye n'uwo 99% babona. Ariko niba ushaka gukora ikinyuranyo mu buzima ukabona umusaruro utandukanye n'uwo rubandajya mwinshi babona biragusaba kugira utundi dukoryo wongeramo. Biragusaba gukora ikinyuranyo byibuze ugakora ikintu cy'umwihariko ku buryo utabarirwa muri rubandanya mwinshi ahubwo uba mu bambere bari mu bushorishori niba ariko nabivuga ukajya mu ruhande rurimo umwe kwijana. Biratangaje uburyo abantu benshi baba bari inyuma y'umuntu umwe kwijana uri mu bushorishori. Mu bijyanye n'urugendo rwo kurira umusozi usanga umuntu umwe kwijana ari wo wageze mu bushorishori cyangwa se ari wo wageze ku gasongero k'umusozi abandi 99% ugasanga bari inyuma cyane. Nibyo abahanga bavuga ngo kuba inzira urimo ari wowe nyine uyirimo ntabwo bivuze ko wayobye ahubwo ni uko umuhamagaro wawe utandukanye n'uw'abandi. Usanga rero umuntu umwe kwijana ari uri ku gasongero 99% bose bamuri inyuma icyumwe kwijana atandukaniraho nabo benshi nuko aba yarakoze ikinyuranyo. Ibyo wamaze kubyumva wahita wumva buno bushakashatsi bwa marshmallow test. Umwaka w'1970 nibwo umwarimu muri Stanford witwa Walter Michel yakoze buno bushakashatsi bwahinduye ubuzima bwa benshi. Ubwo bushakashatsi rero bwaguha umwanzuro w'imyitwarire inoroshye rwose ushobora kwihingamo bikagufasha kuva muri 99% bari inyuma ukajya mu mubare w'uriye umwe kwijana uri ku gasongero. Mu by'ubukungu ubwo ndavuga wenda amafaranga iby'impano se iby'ubuzima buzira umuze mu rukundo se mu kazi buri kimwe cyose washaka kugeraho nk'insinzi buno bushakashatsi bwa kigufashamo kubera ko hari isomo ryoroshye cyane. Ni isomo ushobora gushyira mu buzima bwe bwa buri munsi rikaba ryagufasha kugera mu bushorishori. Abagafasha n'abakubiswe ibi batandukanye ntabwo ari ibintu bihambaye ahubwo ni amahitamo bakora buri munsi. Ayo mahitamo ntabwo ahita agaragaza umusaruro ako kanya ahubwo umusaruro wayo ugaragara mu gihe runaka. Reka mbahe nk'urugero rworoheje cyane. Reka dufate nk'abagabo babiri bombi bakora akazi kamwe ndetse bombi bahembwa amafaranga angana ariko bombi bakunda ibintu bitandukanye. Umwe tumwite Paul undi tumwite Yohana. Reka mbahe urugero rworoshye rw'uburyo aba bagabo babiri bashobora gutandukanywa n'akantu gato cyane kakagira uruhare mu kuba umwe yabo umutsinzi undi akaba umutinda hazi akaba watinda haye. Umunsi umwe Paul na Yohana bagereye mu kazi rimwe bahabwa inshingano zingana ndetse bahembwa n'amafaranga angana. Nyuma y'ukwezi bahawe umushahara wa mbere Paul yahise aguramo televiziyo. Burese turaza kureba uburyo akantu gato gashobora gutandukanya abantu kandi soko yako kantu gato ari ikintu gishingiye cyane ku mahitamo. Bagihembwa umushahara wabo wa mbere Paul yahise agura televiziyo Yohana ahita agura igitabo.
umwe aguze televiziyo undi aguze igitabo nyine biterwa n'amahitamo biterwa n'ikintu umuntu akunda ni nkuko mushobora guhemba umwe akajya ku mukabari undi akajya kwishyura gym n'urugero wenda ndi kubaha ni ibintu biri bisanzwe by'ubuzima bwa buri munsi ariko bishobora gukora ikinyuranyo gikomeye cyane mu buzima abantu babamo mu buzima bwa buri munsi n'ubundi ni bintu byoroshye buri muntu wese ashobora kugura ushobora kugura televiziyo ushobora kugura igitabo byaterwa n'ikintu nyine ubuntu ukeneye mu rugo iyo Paul na Yohana bakimara kugura ibyo bikoresho ntabwo ubuzima bwabo buhita butandukana ariko ku munsi ishira ku amezi ashira umwaka ugashira itandukaniro rigenda rigaragara bitangirana na buri munsi iyo buri umwe atashye umwanya we awuharira cya kindi yaguze iyo Paul ageze mu rugo ahita arangarira muri televiziyo kubera ko yaguze televiziyo imipira ibimutegereje ikamutwarira umwanya rimwe na rimwe akaryama atinze ayiraririye arariye za Champions League mu gihe Yohana yatashye afata akanya agasoma cya gitabo yaguze akiyungura ubumenyi akabona n'akanya gahagije ko kuruhuka mu mitsi ya mbere ntabwo ubuzima bwabo buba butandukanye bose baba bajya ku kazi bose baba bahembwa bose baba bakora ariko ku iminsi ishira bagenda batandukana gahoro gahoro wa undi waraye mu mipira aratangira kujya byuka atinze kubera ko yaryamye amasaha makeya nabyuka atinze aratangira gukererwa ku kazi uko iminsi ishira n'akazi ntabwo akanoza neza uko iminsi ishira ntari bube abonera umwanya umuryango we kubera ko igihe kinini ararindiriye wenda imipira n'ibindi binakunda kuri televiziyo uko yaryamye atinze ni yanabona n'akanya ko kwiyitaho ngo akore ka siporo cyane ko atabona umwanya wo kubyuka kare n'ibindi bitandukanye mu gihe wa wundi waguze igitabo we arasoma akunga kubumenya akaryama kare kubera ko igitabo ntabwo cyamurangaza ngo yibagirwe kuryamira igihe aze kubona akanya ko kwita ku muryango we aze kubona akanya ko kwiyitaho aze kubona akanya ko gutera imbere mu kazi aze kubona akanya ko gukora akazi cyangwa se gutegura uko akazi kejo kazaba kameze ibyo nabyo ni bimwe mu bintu biri burange uyu nguyu waguze igitabo Paul na Yohana ubuzima babaye mu burasa ni bumwe mu mezi ya mbere ariko uko igihe gishira ubuzima bwabo buragenda butandukana gahoro gahoro ubwo ni kugira ngo muze kumva icyo marshmallow test nga nyuma y'umwaka Yohana usoma igitabo azaba ari mwiza cyane mu kazi kubera ko arakanoza ntabimurangaza agira bizamuha amahirwe yo kuzamurwa mu ntera azaba afite ubumenyi kubera ko gusoma ibitabo bimwungura byinshi azaba afite ubuzima buzira umuze kubera ko abona n'akanya ko kwiyitaho agakora nako ka siporo azaba afite umuryango nezerewe kubera ko abonera akanya umuryango we Paul waguze televiziyo nyuma y'umwaka azaba yarahombye wenda amafaranga menshi ngaha bonoma za buri kwezi azaba afite umubyibuka bije kuba kumara umwanya yicaye imbere ya televiziyo yatangiye no gutaka zimwe mu ndwara zitandukanye cyane ko atabona akanya ko kubyuka kare wenda ngo akore ka siporo ikindi mu kazi baza batangiye kumwinuba kubwo gukererwa bya buri gihe cyangwa se kutakanoza neza kubera ko arara amajoro arindiriye ibi nari kureba muri televiziyo umubano we n'umuryango we uzaba utangiye kuzamo ikibazo kubera ko atabonera umwanya umuryango we cyane cyane ko imipira iba yamutwaye uruhu n'uruhande urwo n'urugero rworoshye cyane nyuma y'imyaka itanu Paul ashobora kuzaba arirukanwe ku kazi yarakoze divorce ari umukene ndetse arwaye wenda indwara zituruka kuko utabasha kwita ku mubiri we nyuma y'imyaka itanu Yohana azaba afite umuryango unezerewe yarubatse wenda inzu atuyemo yarazamuye mu ntera afite amafaranga menshi ikindi biherekejwe n'ubuzima buzira umuze ngicyo ikintu gito yagishobora gutandukanya abantu binyuze mu mahitamo bakora kana akantu koroshye cyane hano mvuze ariko isoko yako ihera ku cyo buri umwe yaguze bagihembwa umushahara wabo wa mbere tekereza ko ibi byose mvuze ikintu cyarenyeye itandukaniro hagati ya Paul na Yohana ni ikintu buri umwe yaguze ku mushahara we wa mbere umwe yaguze televiziyo undi agura igitabo nyuma y'imyaka itanu umwe yarakubiswe undi yaragafasha nuko nko rero ubuzima bumera isoko y'itandukaniro ry'abo bantu ntabwo wenda ari amahirwe ngo umwe yagize ntabwo ari inyatsi ntabwo ari satani ntabwo ari imyaku ntabwo ari imana yabiteye sakagambane kabiteye ahubwo ni amahitamo buri wese yagize agifata umushahara we wa mbere
umwe agura igitabo undi agura televiziyo nari mbikurije ra kuko kwereka yuko ibintu bitandukanye abantu batsinze n'abakubiswe ntabwo biba ari ibintu bihambaye ahubwo byose bishingiye ku mahitamo kandi amahitamo asanzwe rwose niyo mpamvu mu mwaka w'1970 uyu mwarimu muri Stanford witwa Water yakoze ubushakashatsi bwahinduye ubuzima bwa benshi ubwo bushakashatsi bwaguha umwanzuro w'imyitwarire imwe ushobora kwihingamo ijyanye n'amahitamo ukorera ubuzima bwawe bikagufasha kuva muri 99% bari inyuma ukajya mu mubare w'uriye umwe ku ijana uri ku gasongero yaba mu by'ubukungu no mu bindi bintu ibyo ari byose ubasha gutsindamo abagafashe n'abakubiswe ibintu bibatandukanye ntabwo ari ibintu bihambaye na mahitamo ndetse rimwe na rimwe yoroshye cyane nko guhitamo ikintu ukoresha amafaranga yawe ya mbere umwe aguze televiziyo undi agura igitabo ariko nyuma y'imyaka 5 umwe yaragafashe undi yarakubiswe uyu mu professeur rero yafashe abana bari mu kigero cy'imyaka 4-5 arangije abashyira mu cyumba cyihariye arangije buri mwana amutereka imbere agakombe kamwe karimo ice cream arababwira ati ngiye kugenda ariko ndagaruka uwo nsanga atararya kuri ice cream ye ndamwongereye kabiri urabo wayiriye biraba bihwaniyemo amahitamo na yanyu kurya imwe bigahwaniramo cyangwa kwihangana nyuma y'iminota 15 ukaza gutsindira n'iya kabiri mushobora gutangira kurya nonaha cyangwa ubishoboye agategereza nkamuzanira n'iya kabiri mukanya ushaka kumva ari nk'ubushakashatsi bushekeje cyangwa se butangaje wumvisha ukuntu butangiye ariko n'ubushakashatsi bukomeye cyane bwagize impact nini cyane uyu mu professeur yagaragaje mu buzima bw'aba bantu uyu mushakashatsi yasohotse mu cyumba aba bana bari barimo amara iminota 15 ataragaruka cyari nk'ikigeragezo ku bana bakiri batoya urya imyaka 4-5 ari nko ku muntu mukuru byamworohera guhitamo ariko ku mwana muto biragoye kwihanganira kubona ice cream mbere ye ntayiryeho ngo ategereje ya kabiri ubuke ku mwana abatarakuza igoye ngo agire umururumba w'ibintu abakiri umwimerere abaho none kanona hakurusha uko yategereza iby'ahazaza niyo mpamvu umushakashatsi yagarutse nyuma y'iminota 15 agasanga hafi abana bose barahisemo kurya ice cream imwe aho gutegereza n'iya kabiri bake cyane muri bo nibo babashije kwihangana bagategereza ice cream ya kabiri hakaba n'abandi bihanganye igihe gito ariko nyuma y'iminota mikeya bihanganye ikigeragezo kikabatsinda bagatangira kuzirya ntabwo byarangiriye aho kubera ko wumvise ngo ubushakashatsi bwarangiriye aho wahita wibaza byagenze gute nyuma yaho uyu mushakashatsi yafashe babana yakoreye ubushakashatsi ni umuprofeseri ubyibuke wo muri kaminuza abakurikirana mu gihe cy'imyaka 40 tekereza yafashe abana b'imyaka 4-5 nyuma yo kubakoreraho ubwo bushakashatsi arabakurikirana nyuma y'imyaka 40 akurikirana ugukura kwabo uburyo bagiye batsinda mu mashuri ibyo bagiye bageraho mu buzima yafashe indi myaka 40 yose akurikirana babana yakoreho ubushakashatsi ngo arebe icyo bazabacyo ndetse arebe niba ubushakashatsi bwe hari somo rikomeye bwasigira abana tekereza gukurikirana imibereho y'ababana imyaka 40 yose umusaruro uvuyemo rero uratangaje ni naryo somo rikomeye twakwigira muri marshmallow test muri babana babashe gutegereza iminota 15 ngo babashe gutsindira ice cream ya kabiri babandi bake babashije gutsinda ikigeragezo cyo kwihangana nibo bavuyemo abana b'abahanga bagiye bagira amanota yo hejuru cyane mu mashuri bize nibo bavuyemo abantu batigeze bishora mu biyobyabwenge nibo bavuyemo abantu bafite ubuzima buzira umuze nibo bavuyemo abantu bafite ubumenyi bwinshi ndetse bahinduka abatsinzi mu buzima muri buri kimwe cyose berekejeho amaboko mu gihe babana batabashije kwihangana babandi batabashije gutegereza byabaye ikinyuranyo biratangaje by'ubu bushakashatsi abihanganye ababashije gutegereza nibo bageze ku bintu bihambaye mu buzima mu gihe babandi bahise barya ice cream babandi batabashije kwihangana iminota 15 bo ibyababayeho byabaye ikinyuranyo ugereranyije n'ababandi bihanganye bo benshi muri bo babaye abaswa barakena abandi bishora no mu bibyo byabwenge ibiro bireta bikwereka ko iyo ufasha akanya aho guhita usesagura ibyo ubonye aho ugafata igihe ugategereza ukanatekereza uko wabikoresha neza
uba wize kwihangana kandi ugatsindira nibyisumbuyeho. Ni bya bindi Bibiliya ivuga ngo ufite azahabwa, udafite yamburwe nibyo yarafite. Eh buri kimwe cyose udakoresheje mu buryo bwiza birangira ugitakaje. Uyu mushakashatsi rero yakoze ibyo bya marshmallow test biza kurangira abantu yakoreho ubushakashatsi bafite imyaka 45 nyuma y'imyaka 40 ababashije kwihangana barageze ku ntsinzi mu gihe batarabashije kwihangana baratindahaye. Twari tumaze kubibona, twari tumaze kubibona, nari nsoreje kuri ruriya rugero ruri no muri Bibiliya, ufite azahabwa udafite yamburwe nibyo yarafite. Eh nihuse rero buri kimwe cyose udakoresheje mu buryo bwiza birangira ugitakaje, uzarebe ku gihe. Iyo udakoresheje igihe cyawe neza arabagira neza bagufasha kugita. Satana agufasha kugita, agufasha kugikoresha mu bintu bitari by'umumaro. Iyo udakoresheje igihe mu bikubaka, igihe cyawe gihita gitwarwa n'ibigusenya n'amafaranga uzabireba. Iyo udakoresheje amafaranga mu bikubaka ahita kunyura mu myanya y'intoki agatwarwa n'ibigusenya. Buri kimwe cyose udakoresheje mu buryo bwiza birangira ugitakaje. N'ubuzima, umubiri wawe nutawukoresha mu buryo bwiza uzawutakaza. Data ukize yateye igiti cya pome, iyo zitangiye kwera arategereza zikaba nyinshi, ntabwo ahita azica ngo azirye. Mu gihe data ukennye yateye pome, kamwe kakazaho ahita akayongobeza. Data ukize amafaranga n'imbuto urabiba ugasarura. Mu gihe data ukennye amafaranga n'ibiryo bihiye urayarya, ejo ukazakobeka ushakisha andi. Niyo mpamvu data ukize ahitamo igitabo aho guhitamo televiziyo, kubera ko televiziyo irakonsoma. Televiziyo gutwara ibintu byinshi, gutwara umwanya, gutwara amafaranga, ariko igitabo kirakubaka. Bakubwira ko igitekerezo kimwe usomye muri paji imwe y'igitabo gishobora guhana na biliyoni, niba ariko nabivuga, ari igitekerezo kimwe. Niyo mpamvu ubona abakire benshi bakunda gusoma ibitabo. Data ukize ahitamo imbuto aho guhitamo akabenzi. Data ukize ahitamo gushora aho gusesagura. Data ukize ahitamo gukora siporo aho kujya mu kabari. Ahitamo kuba iruhande rw'umuryango we aho kujya mu gakungu k'imipira n'ibindi bitandukanye. Ikindi gitangaje ni uko ubushobozi bwo kwihangana butizwa umurindi n'ibindi bintu byakubayeho mu buzima, birimo wenda gutenguha n'abantu cyangwa ibintu, bivuze ko nibikugaragiye bishobora kubitiza umurindi, kandi bivuze ko ari ibintu umuntu yihingamo, ntabwo ari ibintu umuntu avukana. Kwihangana ni ikintu gikomeye cyane muri buno buzima, nacyo gikomeye twakwigira muri iriya test ya marshmallow. Muribuka n'isomo twigeze kwiga ryanye no kwihangana, biragoye ko utabasha kwihangana yabasha kumva icyanga cy'ubuzima. Ikintu gikomeye ugomba kwigisha umwana wawe ni ukwihangana, kubera ko nicyo kintu azakenera cyane mu buzima bwe bwose. Biragoye ko wakabya inzozi zawe mu gihe utigiramo kwihangana muri wowe. Kwihangana nicyo kintu cy'ingenzi mu kugera ku ntego izo arizo zose z'ubuzima. Rimwe na rimwe kwihangana biragora bikanaryana, ariko imbuto zabyo ziraryohera. Kutihangana ni ikintu kibi cyane gikora no ku marangamutima yawe, mu kazi, mu bushuti. Biragoye ko wakubaka ubushuti bwiza cyangwa itsinda ryiza hatari kwihangana. Umunota umwe wo kwihangana ungana n'imyaka 10 y'amahoro n'umutuzo. Ushobora kwihanganira ikintu kimwe bikagutwara umunota umwe gusa, bikaguha amahirwe y'imyaka 10 y'amahoro n'umutuzo. Ariko mu gihe utihanganye, umunota umwe unaniwe kwihangana bishobora kuguha imyaka 10 y'imiruho. Harimo n'abantu bafungwa nk'imyaka 10 kubera ko yananiwe kwihangana umunota umwe. Ugasanga undi muntu ari mu bitaro akamaramo imyaka 10 kubera ko yananiwe kwihangana umunota umwe. Ugasanga undi muntu ahora ku miti kubera ko yananiwe kwihangana umunota umwe. Hari n'abari mu mva yananiwe kwihangana umunota umwe ahita ahura n'ubuzima bw'imva bw'igihe cyose cy'ubuzima bwe. Ya buri muntu wese ashobora kwihangana, kimwe n'uko ashobora kunanirwa kwihangana mu bihe bimwe na bimwe, ariko iyo bibaye akamenyero bishobora guteza ibibazo bikomeye cyane. Ikibazo cya mbere biteza bituma umuntu agira umushiha, akarakara cyangwa se akagira umujinya. Ibyo bishobora kongera imihangayiko y'umuntu, wakongeraho n'ibindi bibazo aba yifitiye, ubuzima bwe bukamubihira, akabaho ubuzima bw'ibihano kubera ko gusa atabasha kwihangana. Hari ubushakashatsi bwakozwe n'ishyirahamwe ryo muri Amerika rishinzwe iby'ubuvuzi bwemeje ko kutihangana bishobora gutera umuvuduko ukabije w'amaraso, cyane cyane ku bakiri bato bikabageraho. Abantu batihangana bashobora no kugira umubyibuho ukabije kurusha abazi kwihangana. Mwarimu bizi abantu benshi bagira umubyibuho ukabije.
abenshi babahuje kutabasha kwihangana. Kugira umubyibuho ukabije no kwihangana ni ibintu bijyanirana. Iyo umuntu yihangana biranamworohera kuba atagira umubyibuho ukabije, ariko abantu batihangana ikimenyetso cya mbere kibaranga nuko bagira umubyibuho ukabije. Impamvu ni iyi, biterwa nuko mu duce tumwe na tumwe ibyo kurya biribwa ako kanya bira bya fast food, biba bidahenze kandi biboneka vuba, biboneka amasaha ariyo yose kandi bikaboneka vuba. Bituma rero babantu badashobora kwihangana bananirwa kwifata, bakabigura ari byinshi. Rero akabanyuzeho kose bagatamira, ikiraha kirahanyuze aratamiye, ibi birahanyuze aratamiye. Kubera ko atabasha kwihangana, ntabwo ashobora kwihangana ngo ategereze aze kuza kurya ageze mu rugo. Biroroha rero ko umuntu utihangana agira umubyibuho ukabije. Ikindi, abantu barambirwa vuba, bagira akamenyero ko kurazika ibintu. Buryo umuntu utabasha kwihangana niyo mpamvu no gutera imbere biramugora. Ibyo bishobora guterwa nuko babumva ko ikintu bagiye gukora kiri bubatwara igihe kirekire, bakagisubika kubera ko babona ko batari bukirangize. Ingeso yo kurazika ibintu rero igabanya umusaruro w'akazi. Kandi abantu batihangana bakomeje gusubika ibyo bagombaga gukora, bituma abakoresha babo batakaza amafaranga menshi, cyangwa se nabugabo bagakoresha amafaranga menshi kugira ngo bazabashe gukora ikintu kirangire mu gihe bagifatiranye n'ibihe byacyo bya nyuma. Usanga umuntu utihangana akazi ke agakora ku munota wa nyuma, bikamugora bikanamuhenda. Rero abantu batihangana nibo bakunda gusinda kandi bakagira n'urugomo. Hari sano ya bugufi yo gusinda no kugira urugomo no kutihangana. Akenshi bafata n'imyanzuro idafashije kandi bahubutse kubera ko bayifata inyuma y'igihe, igihe cyabarenze. Bishobora no gutuma utakaza amafaranga, ugatakaza inshuti, ukagira agahinda n'imibabaro, ukagerwaho n'izindi ngaruka biteye gusa no ku muntu atihangana, bikaba byamusunikira mu gufata imyanzuro mibi. Hari n'igitabo cyanditswe na banki y'i Boston ariya muri Amerika, cyavuze ko kutihangana bituma umuntu yishora mu madeni menshi. Bari abantu bakunda kuguza cyane nabo bafite ahantu bahurira no kutihangana. Kutihangana bishobora gutuma wishora mu madeni atari ngombwa. Kutihangana kandi bishobora no gutuma udashyikirana n'abandi neza. Niyo mpamvu bakubwira ngo kwihangana birasharira ariko imbuto zabyo ziraryohera. Biragoye ko wabaho mu buzima bw'ibihembo mu gihe utabasha kwihangana. Umunota umwe wo kwihangana ushobora kuguhemba imyaka 10 y'amahoro. Mu gihe kunanirwa kwihangana umunota umwe bishobora kuguhesha kubaho imyaka 10 mu kaga ko kurwana n'ingaruka. Hari abantu benshi nababwiye bashobora kuba bafunze kubwo kubura kwihangana umunota umwe, abandi bakaba bari mu bitaro kubwo kubura kwihangana umunota umwe, abandi bakaba batwara abashyinguye kubwo kubura kwihangana umunota umwe. Impamvu ushobora guhitishamo abantu babiri, ibintu bitatu: bimwe bishyira ubuzima bwabo mu kaga, ibindi bidashyira ubuzima bwabo mu kaga. Ariko ugasanga abantu benshi bahisemo ibishyira ubuzima bwabo mu kaga kubwo kutabasha kwihangana. Urugero, ushobora guhitishamo umuntu nk'ibintu bitatu byoroshye cyane, ni bya bindi bijyanye n'amahitamo nahereyeho ndi kuvuga haruguru. Ushobora guhitishamo umuntu ibintu bitatu, ukavuga ati uyu munsi mfite gahunda eshatu: turi bujyane kureba umupira, turi bunywe amayoga ukunda, turije wenda n'ibintu runaka ukunda byo mu bubari. N'urugero, undi ugahita wenda umuhindi gahunda uti turi bujyane gusoma igitabo, turi bujyane muri siporo, turi bujyane muri meditasiyo, turi bujyane mu nama ituma utekereza kuri business yaguteza imbere. Ugasanga abantu benshi nka 99% bahisemo kujya mu kabari kureba imipira, kunywa amayoga no kurya inyama. Ariko ugasanga umwe ku ijana niwe uhisemo yuko ari bujye muri siporo. Niyo mpamvu rero abantu bake nibo bagera mu bushorishori, abenshi 99% bakaba bari inyuma iyo ngiyo. Ni ikirori gitandukanya uwagafashe n'uwakubiswe, biterwa n'amahitamo akora, kandi amahitamo ntabwo agombera ibintu bihambaye. Niyo mpamvu nahereye kuri ya nkuru ya Paul na Yohana, umwe ku mushahara wa mbere yaguze televiziyo, undi agura igitabo. Birangira uwaguze televiziyo nyuma y'imyaka 5 yirukanwe mu kazi, ubuzima bwe bwaratindahaye, undi yarateye imbere ari hejuru cyane. Kandi umusaruro byombi bitanga ntabwo uhita ugaragara, ariko nyuma y'igihe bigenda bitandukana.
nibyo rero natangiye muri ra rugero rwa Paul na Yohana mbabwira. Ibiro nibivuze ko data ukize atagira ibimushimisha, oya, data ukize ibimushimisha arabigira ariko akabiha umwanya mutoya, kandi byinshi muri byo biba ari ibimufasha kugumana ubuzima buzira umuze. Mu gihe data ukennye ashimishwa no kuba mu kabari, data ukize ashobora gushimishwa no kuba ari muri siporo n'ibindi by'umumaro. Yani ujye bakubwira ngo data ukize ntabwo ari data ukize by'amafaranga, n'ukize mu bugongo, ukize by'imitekerereze. Kandi data ukize burya n'akabari ashobora kukajyamo ariko ku mibare, mu gihe arangije gutunganya byose bimureba akajyamo agiye kwihemba. Ikindi data ukize ashaka ibimushimisha ariko byamuha n'umusaruro mwiza w'igihe kizaza, kurusha ibimushimisha by'ako kanya ariko bimushyira mu kaga mu gihe kizaza. Uretse ko bishobora kujyanirana n'iminyaka, hari n'umuntu warakoze cyane akima byose ku buryo nta kindi ashigaje uretse kwinezeza. Birumvikana ko ibi ngibi ntabwo ari ihame kuri buri muntu wese. Buri wese ashobora guhitamo ibimubereye bigendanye n'ubuzima bwe, imyaka ye n'imibereho ye. Ngibyo rero ibyo twakwigira kuri marshmallow test. Ni ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'1970 ariko bwagiriye umumaro abantu benshi bagiye babumenya, niba munabuzanye mu nzu y'ibitabo kugira ngo tubashe natwe kubwigira hamwe, cyane ko ari n'umukunzi w'inzi y'ibitabo wari wabusabye. Nizere ko bwabanejeje.